Ubwo mama na Hozi bari bavuye kuba babohoza Nana, baraje bakigera mu rugo baba bakubitanye na mama wa Soroba yari agiye kwiyahura acitse Hozi. Murabyibuka neza ko bagenda bari basize Hozi ngo abe aramurinda kugira ngo ataza kuba yasohoka muri iriya nzu. Murabizi neza ko mama wa Soroba muri iyi minsi ashaka kuba yakwiyahura bitewe n'ibintu abona muri iyi minsi, bitewe n'umukobwa we abona wazutse akaba ataruhutse mu mahoro. Ibyo ngibyo bikaba byarakomeje kumubera ibibazo, akaba noneho muri iyi minsi yari ashaka kwiyahura kugira ngo abe yakemura ibibazo. Ese kwiyahura muratekereza ari wo muti w'ikibazo, ku buryo yakwiyahura maze umukobwa we akaba yaruhuka mu mahoro, cyangwa nibwo yaba yongeye ibibazo mu muryango, akaba asigiye Soroba ibibazo, amusigiye rwose umuruho, dore ko Soroba ari we wenyine afite, aramutse yiyahuye nta hantu yaba amusize? Ese uyu mugore mama wa Soroba, muratekereza iki gitekerezo afite cyo kwiyahura ubundi kizamuvamo bigenze bite, ko tubona ko yakamejeje ahora ashaka kwiyahura, bahora bamucunze bamukingiranye mu nzu kugira ngo babe bamurinde kuba yasohoka ngo ajye kwiyahura, kuko n'igihe barangayeho gato aba ashaka kuba yabacika, bamubwira ngo ababwira ngo bareke yiyahure maze ibibazo arimo bibashe kuba byakira. Ubwo rero Hozi yari ari kuri telefone, nibwo mama wa Soroba yahise amucunga, arasohoka afata inkweto maze aragenda aba aramucitse. Nongeye kubaha ikaze rero bakunzi bacu b'iyi filime bita The Dev. Nsaba wowe ugeze kuri channel bwa mbere gukanda subscribe, ufungure n'inzogera, maze dukomeze kugenda tubana muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uru ni urubuga rw'abakunzi ba filime The Dev, ariyo mpamvu mbasaba kugira ngo mukomeze mukande ku ibuto ya subscribe, mufungure n'inzogera kugira ngo tugende tuba umuryango mugari, maze dukomeze kujya twiganirira kuri filime yacu, twanariza, twungurana n'ibitekerezo. Ari nayo mpamvu nkeneye ibitekerezo byanyu muri comment, mutubwire uko ibintu murimo kubibona ndetse n'ukuntu mutekereza bizaza kuba byagenda, maze turusheho kugenda turyoherwa na filime yacu. Ese guys, muratekereza ibi bintu bizaba byagenda bite? Ese ko Nana yari agarutse ari kumwe na mama Hozi ndetse na Jojo, bagahita bahura n'uriya mama wa Soroba, ubu ngubu iyo badahura muratekereza hari kuba iki, ko yari yageze ku rugi agiye kuba yasohoka? Muratekereza atari kuza, atari agiye kwiyahura koko nk'uko ahora abivuga? Bahise bamuhumanya rero maze baramugarura, niko gutonganya Hozi, baramubwira ati: "Ubu uri kuri phone uri mu biki, ko twamukurindishije agucitse, urimo kureba he?" Kubona yaragiye, barakomeje batonganya na mama Soroba ati: "Ubu ugomba kuguma hano." Nawe akaba ajya ababwira ati: "Se muzajya munyingirana mu nzu yanjye, mumbuze uburenganzira, hano si iwanjye?" Nabo bakamusubiza bati: "Nta burenganzira ufite bwo kuba wajya kwiyahura, kuko kwiyahura ntabwo ari byo byamara ibibazo." Jojo akavuga ati: "Cyangwa niba ushaka kwiyahura umbwire njye kukuzanira tiyoda cyangwa nkuzanire sumu ya panya, upfira hano aho kugira ngo ugende ujye kwinaganika n'umurambo wawe tuwushake tuwubure." Mama Soroba aramubwira ati: "George, ushaka kunyica kuri akarozi, ubu ngubu ushaka kunyica?" Naho George aramusubiza ati: "None ko ushaka kuyica se, niyo mpamvu yatuma ntakwica?" Ariko ibi byose babimubwiraga kubera agahinda, bitewe n'ukuntu aba ashaka kwiyahura buri gihe. Namwe muba mubyibonera, abantu tureba na filime, ariko ntituzi ngo ibi bintu bizarangira bite. Ese muratekereza bizaba byagenda bite? Reka mbashimire mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro, nkomeza kubibutsa gukanda subscribe kuri channel kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Ndabakunda cyane, twongere guhurira mu bindi biganiro twiganira kuri filime yacu, munakomeza gutera comment mudusangize ibitekerezo byanyu.